Tugeze mu gice cya gatanu cy'inkuru ari nacyo kisoza. Uramutse utarumvise ibice byabanje wasubira inyuma ukabyumva kugira ngo gusobanukirwe ibikubiye muri iki. Umusirikare yafashe icumu agiye kuryohereza, Kiyora avuga asakuza cyane ati sindi umuzimu, sindi umudayimoni, ndi umuntu. Iyi farashi se niyo ni umuzimu cyangwa ni umudayimoni? Niba mushaka kubisuzuma muyitere icumu murebe ko idapfa. Umwami yarebye umusirikare ati manura icumu ryawe. Umwami yaragihagaze inkota mu ntoki ariko ntiyarakizamuye nk'uko yabigenzaga mbere. Yarebaga Kiyora wari uri ku ifarashi, akongera kureba kuri Raji wari uri imbere ye, akongera kureba Kiyora nanone, akabona ishusho imwe, isura imwe, nk'aho ari umuntu umwe wigabanyijemo kabiri. Yavuze buhoro ariko ijwi rigera kuri bose ati muri mwe Kiyora nyakuri ni uwuhe? Kiyora yahise amanuka ku ifarashi buhoro, amaguru yakora ku butaka, arangije atera intambwe nyange imbere. Abarinzi bamwe bashatse kumufata ariko umwami arababuza, aravuga ati mumurekaze. Kiyora yegereye gato, yunama gato mu cyubahiro ariko ntiyapfukama. Yarebye umwami mu maso, mu ijwi rituje ati nyagasani ndi Kiyora. Ako kanya abantu bongeye kongorerana. Bamwe baravuze bati nawe arabyivugiye, abandi bati none se uriya wundi we ninde ko nawe yavuze ko ari Kiyora ku mugaragaro. Raji wari uhagaze amaso yari kuri Kiyora nigeze avuga ku kanya. Mu mutima we ibintu byinshi byari bimaze guhinduka. Yarebye aho bavukana, uko yari amaze igihe atamubona, noneho yumva ahangayikishijwe n'uko ahubwo bari bagiye kumwica. Narusi nawe yaragihagaze aho, amaraso akimuvamo ariko ntiyari yiteye ku bubabare. Amaso ye yari kuri Kiyora, none yatangiye gusobanukirwa neza ko yari azi atari uwo wari imbere y'umwami. Umwami yongeye kuvuga, none avuga cyane ati niba uri Kiyora uwo twafashe ninde? Naye kahise atera intambwe ajya imbere y'umwami nubwo yari ananiwe, aravuga ati nyagasani nibyo nabasobanuriraga, uyu ni Raji, uyu ni Kiyora uje n'umwana wanjye wundi. Umwe mu bajyanama yahise asakuza ati ntibishoboka, ni amayeri yo kuyobya uburari ngo tubure uwo duhana n'uwo tureka. Undi ati bombi bavuga ko ari ba Kiyora, ninde turemeza ko ari we? Umwami yahise areba Kiyora aramubwira ati niba uri we koko sobanura neza, kuki undi yemeye ko ari wowe? Kiyora ati sinzi impamvu, ariko icyaba cyarabiteye cyose ni uko yashakaga ko ndokoka. Ayo magambo yahise atera abantu bose gutuza mu buryo bukomeye. Raji yahise yubika umutwe gato asa n'ubyemera, ntacyo yahise avuga ariko uwo mwanya wagaragazaga ko ibyo Kiyora avuze bifite ukuri. Umwe mu bajyanama yaravuze ati ariko ibyo ntibihagije, nta gihamya dufite. Kiyora yahise akomeza ati Narusi niwe wabisobanura neza, urunigi nambara nzi ko aruzi, amasaro twese twambara ahuriye ku ibara rimwe ry'umweru gusa. Raji uyu muvandimwe wanjye, uyu wemeye ko ari njye, yambaye urunigi rw'umuhondo n'umweru. Njye Kiyora wabaga hano nambara umweru n'umukara. Umwami n'abari aho bumvise ayo magambo asa neza nawe Nayika yari yavuze asobanura aho abana babatandukanyirizaga bakiri bato. Yahise avuga ati uko biri kose mufite ukuri, ariko ibyo ntibihagije, mukomeze musobanure neza. Kiyora yarakomeje ati nari naraje hano mu mujyi mvuye iwacu Macara, icyari kinzanye ko ari ugushaka ubuzima ngo nzahindure ubuzima bo mu muryango wanjye, nta n'umwe wari uzi aho ndi mu b'iwacu. Narusi wari ukiva amaraso menshi yahise afata ijambo nubwo yari afite intege nke, aravuga ati nibyo, niyo mpamvu nahoraga mbona uyu watandukanye ariko simbisobanukirwe. Abari bigiye inyuma bagwaga hasi, abarinzi bo ku marembo bari bamukurikiye bose bashize ubwoba, bumva ko ari ibintu bishoboka koko. Umwe yatekereje gato arangije aravuga ati ariko ikibazo cyanjye ntikirahinduka, ku ifarashi yanjye ariyo ugarutseho gihamya koko yemeza kuri Kiyora, agasaro ko kari he? Kiyora ati nibyo, ifarashi niyo najyanye ndayigarukanye, agasaro muri kumbaza ni bwoko ki? Abarinzi bararebye kuko babona ifarashi ari y'umwami, ariko ikibazo cy'ingenzi cyari gisigaye cyari cy'agasaro. Umwami yahise atera intambwe imwe, amaso ye kuri Kiyora aramubaza ati ndabajije ngo agasaro kari he? Kiyora yahise aceceka gato atekereza ku gasaro, kuko we ntiyarazi iby'agasaro bari baramushyizeho nyuma ngo yaragatwaye. Yumvaga ari bishya bituma buri icyo asubiza. Yarebye Narusi abona amaraso mu biganza bye, mu ijwi rituje yaravuze ati ku bijyanye n'agasaro sinzi icyo muri kumbaza. Ibyo byateje urusaku mu bantu. Umwami yahise arakara cyane, ijwi rye rirazamuka ati none se ibi muri kubifata nk'urwenya? Mwese muvuga amagambo amwe, nta n'umwe uzi aho kari? Umwami yongeye kugira umujinya afata inkota neza ayizamura gato, noneho uburakari bwe burushaho kugurumana. Yazamuye inkota hejuru gato asa n'ugiye gutanga itegeko rya nyuma. Narusi nabwo ntiyatuje, yaramukurikiye ahita afata ku cyuma cy'inkota, ariko noneho imbaraga zari zimaze kumushiramo. Amaraso yari menshi kurushaho atemba ava mu biganza bye. Umubiri wari watangiye kunyeganyega, amaguru atangiye gucika intege cyane. Yagerageje kuvuga, ijwi riba rito cyane ati data. Umwami yahise amureba neza, ntibyaba nk'umwami ureba umuntu, ahubwo amureba nk'umubyeyi ureba umwana uri kubabara bigezaho. Amaso ye yahise abona amaraso y'umukobwa we, abona ukuntu yari menshi. Mu kanya gato uburakari bwari bumurimo busimburwa n'urukundo rwa kibyeyi rwari rukomeye kurushaho. Yahise amanura inkota buhoro ayirekura gato ati rekura inkota mwana wanjye. Abo mu nama n'abari aho bose bahise baceceka burundu.
Narusi yahise arekura inkota, ariko akimara kuyirekura kuko umubiri wari wahungabanye agwa hasi buhoro, abaraho bihutira kumufata. Umwami yahise apfukama iruhande rwe, amuterura gato, amureba mu maso, ijwi rye ririmo ubwoba ati Narusi. Ntiyarakira umwami muri uwo mwanya, yarahindutse umubyeyi. Abaganga b'ibwami bahise bahamagazwa vuba, baza biruka bafata Narusi, batangira kumwitaho ku bikomere bye. Abajyanama bahise begera umwami, umwe muri bo aravuga ati Nyagasani, ibi bintu birakomeye cyane, gufata icyemezo muri aka kanya byaba ari ukwihutira ibintu. Undi nawe ati kandi n'ibimenyetso byatangiye kugaragara ko hari byinshi tutazi. Abo bantu bombi basa cyane, inkuru ya Nayika irahuza n'ibyo turi kubona, bivuze ko afite ukuri. Umwami yarebye Raji, areba Kiyora, areba na Nayika, arangije avuga mu ijwi rigera kuri bose ati nta muntu uri bwicwe uyu munsi, ibi bintu birimo urujijo rwinshi, sinshobora guca urubanza nkiri mu rujijo. Yahise ategeka ati uyu musore yerekana Raji n'uyu wundi uvuga ko ari Kiyora, bose mu bafunge, bashyirwe ahantu hamwe barindwe neza, n'uvuga ko ari nyina nawe afungwe. Yabwiye abajyanama ati turaza kongera guterana. Kiyora, Raji na Nayika bose bahise bafungwa. Mu nzu y'aho bari bafungiwe, urumuri rw'itara rwacaga mu mwenge w'urugi. Bwari butangiye kwira, ari saa 12 zirengaho iminota mike. Kiyora yari yicaye hafi ya Nayika na Raji, umutima we uremerewe n'ibibazo byinshi byari bimaze igihe bimutera urujijo. Yarebye nyina igihe kirekire, mu ijwi rye ririmo agahinda no kwibaza byinshi ati mama, nyiri Desani, nagarutse iwacu Macara nje kubashakisha, nza nibye kuko bari baranyimye uruhushya, nzi ko ndahita ngaruka ibwami batarabimenya, ariko nsanga mwarimutse. Ndumvaga ndabasigira amafaranga yose nakoreye, nkavugana namwe gato ngahita nsubirayo. Abaturanyi bambwiye ko wagiye urwaye kandi ko mutigeze musiga amakuru, n'abashakiye hose ndababura. Nageze aho ntekereza ko wenda mutakiriho. Nayika yabanje kumuhobera, dore ko bari bafunzwe nta minyururu. Raji nawe yarahagurutse abiyungaho, babanza kwitsa imitima nk'abari bakumburanye cyane. Kiyora yaravuze ati ubu nubwo nakwipfira, nibura ngapfa nongeye kubabona. Nayika nawe ati nijye ukwiriye gupfa, mwe mukagumaho, nibura nubwo nakwipfira nongeye kubabona mwembe. Raji nawe ati nari ngukumbuye cyane, nifuzaga kukubona kuruta uko byigeze bibaho. Nayika yihumetse cyane, asa n'utuye umutwaro wari umaze igihe kinini umuremereye. Yaratangiye ati icyatumye tuva i Macara si ikintu cyabaye mu ijoro rimwe nk'uko wabitekereje mwana wanjye. Bicaye hasi arakomeza ati nararwaye, ndwara indwara itari isanzwe. Byatangiye mu buryo budasobanutse, umubiri wanjye ucika intege, nkumva hari ikintu kiri kumbaga mu mbavu, nkagira ububabare budasanzwe. Abantu benshi bavuze ko ari uburozi, kandi koko nageze aho ndisuzumisha menya ko ari bwo. Abaturanyi batangiye kuvuga ko ntazakira, bankuraho icyizere. Raji yatangiye gushakisha abavuzi batandukanye, bakaza kumvurira mu rugo, ariko indwara ntikire. Umwe mu bavuzi yaraje tugira inama nziza. Yaratubwiye ati nuguma hano uzapfa, ukwiriye kujya kwivuriza kure. Si byiza ko urwara amarozi utazi uwakuroze ngo ugume hano. Ndabarangira umuvuzi uzakuvura uri kubayo, ariko azaguca amafaranga menshi. Raji yahise avuga ati ntacyo nakora ngo bavurwe. Uwo muvuzi ati nanjye mvana imiti kuri uwo mugabo, aravura cyane rwose ndamwizera, gusa ntimugire umubwira ko mwimutse. Ndabajyanayo ndabiza azabavura, kuko mugumye aha wenda umuntu barwaye yakomeza kongeramo ibindi, anabaziza ko umwana wanyu ashobora kuba yarahiriwe n'ubuzima, akaba ari uri kubahindurira ubuzima. Kiyora yahise abaca mu ijambo ati mbahindurira ubuzima ne kandi mwari muri mu bukene, nari kubahindurira ubuzima se tutarabonana, munsobanurire. Raji ati nyuma y'uko ugiye nageze aho mbona akazi keza ku mugabo utuye kure ya Macara. Nazindukiragayo ngataha nimugoroba. Amafaranga mpembaga nayaguriyemo mama imyenda myiza, nanjye ndigurira, inzu tuyisakara neza kandi turayihoma. Bose batekereje ko ari woherezaga amafaranga kuko bari bazi ko agiye gupagasa. Nibwo yarwaraga, uwo mugabo akatwemeza ko hari abagize ishyari bakamuroga, kandi twese twumvaga ari byo. Kiyora ati none se mwantekerezagaho iki? Nawe ati twari tumaze imyaka 4 tugutegereje twarakuboze, twari twarihebye, tugeze aho turiyakira. Twaravuze tuti ubwo nta wamenye tuzabonana, aho gupfa twaburana ariko turi bazima. Twari twizeye ko abadapfuye bongera kubonana, gusa natwe twatekerezaga ko ubuzima nibuduhira tuzaza kugushakira mu murwa mukuru wa Desani. Nayika arakomeje ati twageze kuri uwo muvuzi kuko aduca amafaranga menshi, kuko nari ndembye cyane, byarushaho kugorana ko Raji yansiga ngo ajye muri ako kazi. Yangumye iruhande nza koroherwa. Uwo muvuzi yadusabye ko twamwishyura. Raji yaje kugurisha ibyari byacu byose. Tumaze kubigurisha tukamwishyura, twabuze uko tugaruka inyuma. Twagiye tujya hari akazi, Raji agakodesha inzu, akabakora ibiraka birimo ibyo gufasha abafundi, gutwara imizigo n'ibindi. Byarangira tukimukira ahandi, kugera tugeze ifata akamenyana n'abacuruzi b'impu, nawe agatangira kubigerageza. Njye nabaga ndaho mu rugo ambuza kugira icyo nkora, avuga ko ntaroroherwa, kandi nibyo koko sinari nakorohewe. Byatwaye igihe kinini cyane, niyo mpamvu wagarutse ugasanga aho twari dutuye harahindutse umurima, byararangiye burundu.
Kiyora yarebye nyina arongera areba Raji, abahobera noneho nk'abarwanya urugamba rukomeye kurusha uko abitekerezaga. Nyuma yo kubahobera bundi bushya, yegereye Raji gato aramubaza ati none se byarangiye bite bagufashe ukemera ko uri njyewe? Raji aramwenyura amubwira ati namenye ko ari wowe bashakishaga kuko berekanye ifoto yawe nkabona ari wowe bashushanyije. Nabonye ari wowe maze mbatega amatwi menya ko wagiye wibye ifarashi na Gasaro. Muri ako kanya natekereje ibintu bibiri, kuvuga ukuri cyangwa kwemera ibyo bavuga. Iyo mvuga ko ntari wowe nawe ari kubyemera kandi bari kungirira nabi ako kanya cyangwa bakansigaho ariko bagakomeza kugushakisha bakakugeraho. Nahise mfata icyemezo cyo kwemera ko ari njye ngo wenda niba uri guhigwa bihagarare. Kiyora atangiye kuzenga amarira mu maso ati none se wari witeguye no gupfa kubera njyewe ukitwa njye? Raji ati nari nzi ko umwe muri twagomba kubaho undi akarokoka, kandi icyo gihe nabonaga ko umuntu ugomba kurokoka ari wowe. Ndabizi ko nawe bibaye ngombwa wanyitangira. Nike yazenze amarira mu maso gusa araceceka akomeza kwirebera abahungu be. Raji yabonye ukuntu bari bababaye araseka ati murabona ko turi bazima, nta mpamvu yo kubabara. Njye nizeye ko Naruse araturwanaho niba twice. Ikibazo ni uko nawe ameze nabi. Iyo ataba we mba narishwe. Igihe njya gushaka aho yari yambwiye ko Agasaro kari nk'akabura, umwami yazamuye inkota ashaka kunyica, uriya mukobwa aritambika. Hari byinshi utazi Kiyora, ariko hari n'ibindi ugomba kumenya ubu. Kiyora ati ndumva ngize amatsiko. Narusi? Nawe ati Narusi si umuntu usanzwe. Uriya mukobwa yaragukunze cyane, agukunda birenze uko abitekereza ku buryo nanjye byantunguye. Yizeraga ko ndi wowe ariko uburyo yanyitwaragaho, yizeye ko ndi wowe ariko uburyo yanyitagaho siko umuntu yita ku wundi muntu kubera ko baba baziranye batyo gusa. Yakomeje kumubwira n'ibindi byose byabaye. Kiyora aratungurwa azenga amarira mu maso yumva yishimiye cyane Narusi, dore ko ubwo yanasanze afashe mu nkota yasenga bitangire. Yafashe Raji ku rutugu ati Narusi nakomeza kuturwanirira wenda kuko umwami aratubabarira twese. Mu cyumba gitandukanye naho bari bafungiwe, Narusi yararyamye ku gitanda, abavuzi b'ibwami bamwitaho mu buryo bwitondewe. Amaso yari afunguye asa n'uri kure mu bitekerezo. Yasubije amaso inyuma yibuka ko yitiranyije Kiyora na Raji. Muri we yitaga umusazi utarabashije gutandukanya abantu babiri ngo amenye ko yakundaga atari we. Gusa atekerezaga ku kuntu buri wese yari yarabyemeye ko ari Kiyora, yakwibuka uko baza uko Raji avuga nka we n'uburyo yakomezaga kwitwara nka we, akumva adakwiriye kwirenganya. Yari yarakunze Kiyora ariko amarangamutima ye n'ukuri ko yarabihishuriye Raji. Imbaraga zagiye zimugarukamo cyane ko ibikomere byari mu biganza gusa. Gusa yakomeje kwibaza aho Agasaro kaba kari, anibaza niba umuntu wagafashe atarabibwiye umwami akaba yari kuzamushyira hanze. Yaribwiye ati wasanga narakahashyize akabibona akaba yaragiye kubibwira umwami, ariko se umwami yabazi ko Agasaro gahari agashaka gukomeza kwica uriya muryango. Mu cyumba kinini cy'inama y'ibwami, umwami yaricaye ku ntebe ye ari gutekereza cyane. Abajyanama be bari aho, buri wese afite igitekerezo cye ariko nta n'umwe ufite igisubizo cyuzuye. Umujyanama mukuru yahise atangira ati nyagasani, kuba ari impanga ntibihagije ngo duhindure umwanzuro, tugomba kubanza kureba ikibazo cy'ingenzi. Agasaro karihe? Umwami ati nibyo koko, ibyo byabo byo kuba basa bishobora gusobanurwa, ariko Agasaro karabuze kandi nicyo cyatumye byose birushaho gukomera. Umwe mu bajyanama b'inararibonye yaravuze ati nyagasani, hari ibintu bitatu tugomba gutandukanya. Icya mbere ni ukumenya ukuri ku by'aba bana bombi. Icya kabiri ni ukumenya ukuri ku Gasaro. Icya gatatu gikomeye ni ukumenya niba hari undi muntu uri inyuma y'ibi byose, kuko niba Raji yaremeye kwishyiraho icyaha atari we, ubwo iby'Agasaro ntabyo azi. Kiyora nawe ari kugahakana. Kuba karabuze bivuze ko hari undi muntu wa gatatu gafite. Undi ati kandi ndabona uwo muntu ashobora kuba ari hafi yacu cyane kurusha uko tubitekereza. Umwami ati abo bose Kiyora, Raji na Nayika baraguma bafunzwe. Yarategetse ati abarinzi barindaga amafarashi igihe Kiyora atoroka mu bafungure kuko Kiyora yamaze kugaruka. Ingaruka zose nurazirengera. Mu gitondo cya kare mu cyumba cyari cyegereye cya cyami, igikomangomakazi Narusi yari yicaye ku ntebe, ibiganza bye bipfutse neza. Yari yorohewe, yumvaga uburibwe ariko ntibyari kumubangamira cyane birenze. Umurinzi yinjiye yitonze arunama ati nyagasani aragutegereje. Narusi yajyanywe mu cyumba cy'umwami. Yagezeyo asanga umwami ari wenyine yicaye ameze nk'uwari umaze igihe kinini atekereza. Nta mujyanama n'umwe wari uhari, byari ibiganiro byabo bwite. Umwami yaratangiye ati ndabona umeze neza, ubu ushobora kumbwira ukuri kose ntabwo wishe ikintu na kimwe. Narusi, Agasaro kari he? Kari wowe wari ugafite? Narusi yamaze umwanya acecetse aribaza ati se nkomeze mbeshye Raji wenyine icyaha cyamuvuyeho kuko atari we Kiyora? Kiyora we ntazi iby'Agasaro, kandi kuko ifarashi ihari ninkomeza guhisha ukuri bashobora kubica n'ahari simbona uko mbatabara. Ubwo umwami ari wenyine rikamubwiza ukuri. Yarikoroje areba umwami mu maso aramubwira ati data, mbere yo kukubwira iby'Agasaro hari ikintu ugomba kubanza kumenya. Umwami yamwitegereje cyane atamuciye mu ijambo akoresha umutwe amwemerera gukomeza. Narusi yakomeje agira ati nakunze Kiyora
sinzi neza igihe byatangiriye ariko byageze aho ntari nkibasha kubihisha. Umwami nahise agira icyo avuga ariko mu maso he hagaragazaga ko ibyo yumvise bimutunguye. Narusi yarakomeje ati iby'agasaro ni njye wabihimbye. Umwami yahise ahindura isura amwitegereza cyane. Narusi ati nari nzi ko nimbivuga ko iby'agasaro bizatuma ashakishwa cyane kurushaho, kuko mwari mugiye gucika intege mu kumushakisha ngo nuko yatwaye ifarashi yonyine, kandi njye numvaga ntazashobora kubaho namureba iruhande rwanjye. Aho muzaniye umuvandimwe we Raji, nanjye nagize ngo ni we. Namubwiye aho ndashyira agasaro kari aho babika imiti ndi bugashyire. Nari nagashyizeho koko nakamanitse ku gati kariyo, ngo nakubwira ko atigeze akajyana aho yari ari ukamutuma kukazana ajye akahasange. Noneho nanjye musabira imbabazi kubwo kuba yaragiye iwabo agiye gushaka abagize umuryango we, agatindaho kandi atarasabye uruhushya yaranajyanye ifarashi ya hano. Ikibabaje ni uko nanjye nagezeyo ngasanga kadahari. Uriya muryango ntawe uhuriye n'agasaro. Niyo mpamvu ngusaba ngo niba ushaka kumena amaraso umena yanjye, kuko byose nabikorera urukundo nkunda Kiyora. Umwami turavuga ko ibi byose byakomeye bigeze aha kubera ikinyoma cyawe, kubera urwo rukundo uri kuvuga. Narusi yahise apfukama ati yego nyagasani, nijye wabiteye, ariko sinari nzi ko bizagera aha. Sinigeze nifuza ko hagira uwicwa, ahubwo nashakaga ko Kiyora agaruka iruhande rwanjye. Umwami yahise ahaguruka aramubwira ati waba uzi neza icyo wakoze, wateje akaduruvayo mu bwami bwose. Narusi yaracecetse yemera amakosa ye. Umwami ati nkomeza kubona uko ugenda umwitangira. Umwana wanjye gufata ku nkota si ikintu umuntu yakora atabara uwo ari we wese. Uramukunda koko? Ibyo ntibyari ngombwa ko nabinsobanurira, ibyo bipfuko birabisobanura. Gusa ikibazo gisigaye ni kimwe, niba koko ariho wijyaniye agasaro kari hehe? Narusi ati nanjye simazi, nibyo bikomeje kuntera ubwoba kurushaho. Umwami ati ibyo bivuze ko hari undi muntu uri hagati muri ibi byose, umuntu ufite uruhare rukomeye muri ibi, kuko ako gasaro ni umuntu gafite. Narusi ati nyagasani ndagusabye nyemerera kujya kureba Kiyora na Raje, kandi niba bishoboka umbabarire ku byo nakoze byose. Umwami ati kuba warakunze umusore wita ku mafarashi sinari kubishyigikira iyo mbimenya kare, ariko kuba wemeye gufata mu nkota bivuze ko wakwiyambura n'ubuzima kubera we. Ibyo bipfuko ufite ibiganza wendaga kubica, uzamara igihe rwose ufite ibipfuko kubera umusore. Niba nabagukunda sinzabihagarika. Mwana wanjye ndagukunda, sinshaka kukubona upfa ukurikira mama wawe. Kuva mama we yapfa nta wundi mugore nigeze nshaka. Nashatse kukura witonze umeze neza udafite mukaso. Gusa ndacyakeneye kumenya aho gasaro kari. Narusi yarunamye ashimira umwami maze arusohoka ajya aho bari bafungiwe. Umwami nawe yahise ahaguruka ahamagaza abarinzi ngo bakusanye indi nama. Mu nzu y'imbohe Kiyora, Raji na Nayika bari bicaye hamwe bakomeje kwiganirira. Bari bakesheje ijoro ryose baganira bafite inkuru nyinshi. Kiyora akababwira uko abashakishije ahantu hose babura nuko abantu bamubwiraga, Nayika akamubwira iby'urugendo rwe rwo kuza ibwami uko rwamugoye, Raji nawe akavuga ibyo yari yarabonye byose agikurwa ivati ku buryo bari bibagiwe ko bari no mu nzu y'imbohe. Raji yaramaze kubwira Kiyora byose by'uko Narusi yamwiteranyije nawe, uko yamugaragarije urukundo rwinshi azi ko ari we, ndetse n'uko yageze aho amwitangira atazi ko ari we wanyawe. Kiyora yaracecetse yumva inkuru y'urukundo yakundwaga n'umukobwa w'umwami. Mu kanya gato batunguwe no kubona urugi rufunguwe. Narusi yinjiye ibiganza bipfutse, yabanje kumwenyura ati Raji sinakongera kukwitiranya na Kiyora noneho, gusa ndumva mfite isoni zo kukureba mu maso n'ibintu byose nakubwiraga nzi ko uri we. Raji nawe yaramwenyura amubwira ati ahubwo byose nabimubwiye. Narusi ati n'ubu sindabasha kwemera ko muri abantu babiri, ariko aho mutandukaniye ni imyenda mwambaye no kuba Kiyora akeye cyane kukurusha, kandi ubu ndi kwita ku masaro y'inigi mwambaye. Nayika akimubona we yamuhaye icyubahiro cy'umubyeyi ubonye umuntu witangiye abana be. Yaramwunamiye mu ijwi rituje ati uri intwari mwana wanjye. Raji nawe yarongera amureba ati sinari nzi ko ufite umutima mwiza kuriya, ibyo wakoze birenze ibyo umuntu wese yakwiyumvisha. Narusi nahise asubiza, ahubwo yarebye Kiyora bahuza amaso, maze Kiyora ahita ahaguruka aramwegera. Narusi yahise avuga ati nshaka ko tuganira twembi. Yamusohokanye mu cyumba bahagarara hanze. Narusi aramureba aramubwira ati ibyo wakoze byose narabyumvise, washakishije umuryango wawe bituma utagaruka vuba. Nabwiye data ukuri kose, namubwiye ko nagukunze n'ukuntu niteguye no kukwitangira. Umwami yavuze ko niba nawe unkunda atazaduhagarika. Ubwo Raji yakubwiye byose nta kindi narenzaho. Rwose uko abikubwiye niko biri, ibyo nakoze ni biriya ubimbabarire. Icyo wamenya cyo nuko ngukunda kandi sinifuza kunjya kure. Kiyora ati Raji byose yabimbwiye, ariko sindi icyo navuga. Icyo nzi cyo nuko ibyo wakoze byose aho nabyumviye byatumye nkwizera. Ibikomere ufite birabihamye. Narusi ati none se urankunda nawe? Ese wakwemera nko kugaragariza urukundo niyumvamo? Kiyora ati ubundi se hano turahikura dute? Turava ahangaha muri inzu y'imbohe? Agasaro ko kari he? Nawe ataha agasaro kari simazi. Gusa kuba umwami yemeye ko niba nawe unkunda atazaduhagarika, birumvikana ko nta cyaha kiri kubabarwaho.
Kiyora atekereje ko kumwemerera ko bakundana byatuma barokoka, ntiyabanza kwita ku kuba amukunda cyangwa atamukunda. Aramubwira ati mu rugendo rwanjye rwose nagutekerezagaho cyane, uko wamvugishaga, uko wanyitagaho n'uburyo wanyubahaga, kandi ndi umukozi wo mu mafarashi byatumaga numva hari icyo ndetse imbere yawe. Nari ngukumbuye nubwo nageragezaga kubyirengagiza, ariko sinigeze ntekereza ko bishoboka ko ngiye umukozi wo mu mafarashi nakundana n'umukobwa w'umwami. Gusa ubu sinshaka kongera kubihunga. Narusi yahise amwegera aramuhobera. Kiyora nawe amwegamiza nk'uwari umaze igihe ategereje uwo mwanya. Bamaze guhoberana basubira mu cyumba. Kiyora ahita areba Raji na Naika, mu maso we hari akanyamuneza, ati mfite inkuru nziza, umwami yamaze kutubabarira, nta gihano turahabwa, turarekurwa bidatinze. Narusi yababwiye ko ibyo avuga ari ukuri, maze bose baramwunamira. Yahise abasezeraho ati mu gihe kitarambiranye muraza gufungurwa, mube mwiteguye. Icyumba cy'inama cyari cyamaze kuzura. Umwami yicaye imbere ku ntebe ye, na Narusi yari amaze kuhagera. Umwami yabanje kumutegeka gusubiramo inkuru yose neza, akabivugira imbere ya bose, akavuga uko yabeshye ko agasaro katwawe na Kiyora kandi atari byo, kari mu maboko ye. Narusi yabisubiyemo mu ncamake. Bamwe batangira kuvuga nabi, barakajwe nuko yarakomeje kuvuga ko agasaro katwawe na Kiyora kugera ubwo umwami ashaka no kumwica, ariko abandi bakavuga ko nabwo ataba we, Raji bari kumwica bamuziza ubusa, atari we Kiyora. Bamwe barebanye cyane batunguwe, abandi bafata ku kananwa nk'abari kumva inkuru irenze iyo bari biteze kumva, kuko umwami arazi ko bashobora guteza akavuyo. Yari yabimye ijambo. Mu maso yabo hagaragaragamo urujijo, bibaza ku kuba igikomangomakazi ubwacyo cyari cyarabeshye ku mugaragaro kigashyira umusore mu kaga k'urupfu. Bamwe mu mitima yabo batangiye no kwibaza niba koko ibyo bumvise ari byo, cyangwa niba hari ikindi kintu gikomeye cyari cyihishe inyuma y'ayo magambo. Umwami yahise ategeka ko bazana Kiyora, Raji na Naika, ariko abwira abari bagiye kubazana ati bambikwe imyenda ibakwiriye, ntibongere kuza hano nk'abafunzwe. Mu kanya gato babazanye bambaye imyenda myiza, bicazwa mu myanya myiza yari yabateguriwe imbere mu nama. Kiyora yari yambitswe imyenda itandukanye n'iya Raji, ku buryo n'abari bagifite urujijo babashaga kubatandukanye. Umwami yahise ahindukira areba Naika, aramubwira ati ngaho uvuga byose uko byagenze. Naika yabisobanuye mu magambo make, uko yabyaye abana babiri basa cyane, uko Kiyora yagiye gushaka ubuzima i Desani, nuko nyuma bagize ibibazo bikomeye byatumye bimuka bakava i Machara, kugera Raji bamutwaye bamwiteranya na Kiyora. Kiyora nawe yahise asobanura uko yavuye ibwami ashaka kubasura, akabasigira amafaranga, akabahindurira ubuzima, agahita agaruka. Kiyora nawe yahise asobanura uko yavuye ibwami ashaka kubasura, akabasigira amafaranga, agahita agaruka, ko yagiye ku ifarashi kuko arazi ko iramwihutisha akagaruka vuba, ariko yagira akababura, bigatuma atangira kubashakisha atiteye ku kuba yaravuye ibwami afite ifarashi yaho. Abajyanama bumvise ibyo byose bararebana. Umwe muri bo aravuga ati nta gushidikanya, uyu Raji ni intwari ikomeye cyane. Kwemera urupfu mu izina ry'umuvandimwe we akamwitangira si ibintu bisanzwe. Undi ati nibyo koko, kandi biragaragaza ko hano hatarimo ikibazo cy'ubugizi bwa nabi cyatuma abantu bicwa, ahubwo harimo isomo ry'urukundo n'ubwitange. Kiyora wari mu ruhushya mu myaka 6, yagiye agamije kureba umuryango we ngo basigire amafaranga babeho neza. Urwo ni urukundo. Wenda koko abenshi muri twe dusanze abiwacu barimutse, natwe twabashakisha uko dushoboye nka we. Uyu mugore we ni intwari kurushaho, kuko yemeye kuza n'amaguru ngo avuge ukuri. Yemeye kuva aho ngaho ivati aza hano i Desani, aje gusabira umuhungu w'imbabazi, aje kugaragaza ukuri ngo yerekane ko yabyaye abana babiri b'impanga basa, nubwo tutigeze tubyizera tutarabona Kiyora agaruka. Ariko undi mujyanama yahise avuga ati nubwo bimeze bityo ntitwakwirengagiza amakosa yakozwe. Igikomangomakazi cyarabeshye, ibintu byose biba bibi kurushaho. Undi ati kandi ikibazo gikomeye kiracyahari, none agasaro karihe? Umwami yarabarebye bose, areba Narusi, Kiyora na Raji, abuza abari kongera kugira irindi jambo bavuga, maze ubwo aravuga ati inkuru zanyu twazumvise kandi hari byinshi byasobanutse, ariko nitutamenya agasaro kari, ibi byose ntibirarangira. Urusaku rw'abajyanama rwakomeje kuba rwinshi, buri wese avuga ibyo ashatse. Umwami atazamura ikiganza, bose baraceceka. Yarebye Narusi, arongera areba Kiyora na Raji, aravuga ati ukuri kwatangiye kugaragara nubwo kutaruzura. Amakosa yarabaye, cyane cyane aturutse ku kinyoma, ariko nanone hano hagaragaye urukundo n'ubwitange budasanzwe. Rero nibyo mpaye agaciro, sinifuza izindi mvururu, ntihagire undi muntu wongera kumvugiramo. Yahise ahindukira areba Narusi na Kiyora ati nimugomba kubihisha. Mu ruhame rw'inama buri wese azi ibyo Narusi yakoze. Yagaragaje ko akunda Kiyora kandi yanyeruriye ko amukunda. Ese Kiyora we byifashe bite? Kiyora akoresheje umutwe yemerera umwami ko nawe amukunda. We yabivuze ku mutima atekereza ati sinavuga ko ntamukunda, nzi neza ibibazo turimo. Nimvuga ko mukunda turababarirwa. Niba Raji yari yemeye gutanga ubuzima bwe ku bwanjye, ni gute nge ntatamba amarangamutima yanjye? Uretse n'ibyo, nubwo ntigeze ntekereza ku byo gukunda Narusi, Narusi ni umukobwa mwiza, nta wundi mukobwa umuruta. Umwami yabonye ko Kiyora nawe amukunda, aravuga ati murakundana. Niba koko byaravuye ku mitima yanyu, ntawe uzabibabuza, muzabana nk'uko mubyifuza.
Ibyo byateye bamwe mu bari aho gutungurwa no kwishima nubwo abandi bagumye mu rujijo. Umwami yarakomeje ati ariko iyi nama ntishobora gufata umwanzuro wa nyuma ku kibazo kitarakemuka. Agasoro ntikaraboneka kandi nicyo kibazo gisigaye. Yarebye abajyanama bati iyi nama irarangirira aha, muzakomeza gushakisha ukuri kandi nta n'umwe ugomba guhohoterwa cyangwa gufatwa nabi. Nubwo agasaro katari kakabonetse, ubuzima bwabo ntibwahise buhagarara. Umwami yategetse ko Kiyora, Raji na Nayika baguma ibwami, ariko noneho ntibahabe nk'imbohe, ahubwo bakahaba barinzwe kandi bubashywe. Bahise bahabwaho kuba n'imyambaro ibakwiriye, bategereje ko kuri ku gasaro kugaragara. Kiyora akomeje gukora hafi y'aho yakoreraga, akomeza kuba ari kwita ku mafarashi ari kumwe na Narusi. Indi nshuro bakazana Nayika na Raji, bagafatanya kuyagaburira baganira mu rwenya rwinshi mu nkuru nyinshi z'ibyabaye. Urukundo rwa Kiyora na Narusi rwarushijeho gukura buhoro buhoro, nubwo buri wese yari azi ko rugomba kubanza gutsinda ikizamini cya nyuma cyo kumenya aho agasaro kari kare. Nyuma y'ukwezi kose ibintu byahindutse mu buryo butunguranye. Mu gitondo umwe mu bakozi b'ibwami bakoraga aho babika imiti y'amafarashi yahamagaye abarinzi atunguwe cyane mu gihe bari barimo gutunganya aho hantu mu mwenge muto wari mu nguni ukuntu. Ni umwenge wabagamo imbeba. Hasohotsemo imbeba nini, uwo mukozi ashaka kuwufunga ngo itagarukamo. Yakuriye ibyatsi byari birimo, akuriye abona ku gasaro karariwe nayo ari uducece. Igihe Narusi agashyiraho yabwiraga Raji ko ari bukahasange, yagashyize ku gati kari kajombye ku gikuta, yegekaho umwenda usa nabi. Raji rero yagiye kukareba arakabura, Narusi nawe bibuko. Nyamara kari kaguye hasi iruhande rw'uwo mwobo. Byarumvikanye ko iyo mbeba yari yasiga kururika akajyana muri uwo mwobo wayo. Nubwo bamwe batabyumvaga neza kuko bari barishyizemo ko ari umuntu wari waragatwaye, ayo makuru yakwirakwiriye mu ngoro mu kanya gato. Abantu bose baratunguwe, bamwe ntibabyemera, abandi bishimira ko ukuri kwari kugaragaye. Umwami ubwo yagiye kukirebera aragafata aravuga ati biratangaje, nari nzi ko ari undi mugambanyi wishe muri twagafashe, none ni imbeba koko. Yasabye ko bagerageza kugasana nubwo katari kongera kumera nka mbere. Ako kanya ibibazo byose byahise bishira. Umwami yategetse ko inama iterana maze atangaza ku mugaragaro ko Kiyora, Raji na Nayika ari abere byuzuye, ko amakosa yakozwe yari ashingiye ku rukundo, urukumbuzi n'urujijo, kandi ko nta gihano bazahabwa. Ahubwo yahise avuga ikindi cyatunguye benshi kurusha ati uru rukundo rwagaragaye hagati ya Kiyora na Narusi rugaragaza umutima w'ubwitange utagirwa na buri wese. Sinari kwemera ko babana, umwe ari umukobwa wanjye igikomangomakazi, undi ari umuntu wita ku mafarashi. Narusi nari kuzamushyingira igikomangoma cyo mu bundi bwami akazaba umwamikazi nawe, ariko mbemere kubana kuko bakundana, kandi ubukwe bwabo buzategurwa n'ubwami bwose. Ibyishimo byuzuye mu ngoro. Mu minsi yakurikiyeho imyiteguro y'uko yabaye nk'ibirori bitigeze bibaho. Kiyora na Narusi barashyingiranywe mu birori bikomeye byahuje abantu benshi bari barimo abamikazi n'abami bo mu bindi bihugu. Umwami yabahaye inzu nziza yo kubamo ibwami, kandi hanayika inzu nziza yo kubamo mu gice cyiza cyari cyegereye ibwami, amwizeza ubuzima bwiza nyuma y'imibabaro yose yari yaranyuzemo. Raji na Kiyora bombi babanje kubaha inshingano zo kwita ku mafarashi y'ibwami, ariko ntibabe nk'abakozi basanzwe, ahubwo bakaba nk'abayobozi b'icyo gice bafite icyubahiro gikomeye. Kandi nanone umwami yabasabye gukomeza kwiga no guhugurwa mu bindi bijyanye n'imiyoborere n'umutekano w'ubwami. Yaravuze ati mufite umutima mwiza, mufite ubwenge n'ubwitange. Ibi si ibyo kuzarangirira ku kwita ku mafarashi gusa. Ndashaka kubabona mufata inshingano zikomeye kurushaho kugira ngo koko bibe bikwiriye ko muba abakwe banjye. Ubuzima bwabo bwahise buhinduka burundu. Ibyari byaratangiye nk'uruhererekane rw'ibibazo, amakosa, urujijo n'akaga byarangiye bihindutse amahirwe n'umugisha. Nyuma y'igihe kitari kirekire, Kiyora na Raji bahawe imyanya bahuguwemo. Kiyora ushinzwe umutungo w'ingoro, Raji waba umwe mu bajyanama bashinzwe ubucuruzi n'imibereho y'abaturage, kubera ko yari yaranyuze mu buzima bugoye akamenya gushaka ibisubizo. Raji yageze ashaka umugore mu bakobwa babagaho ibwami, yerekanye ibirori yari agitegereje kuko ari wari usigaye. Nayika wari warihebye kuva kera, umutima wagiye mu gitereko, wari uri kwitwa umukecuru yongera kuba inkumi ku buryo yatangiye gutekereza kuzashaka n'undi mugabo. N'ubundi ntiyarakuze cyane. Mu gihe cye abakobwa bashakaga bakiri bato cyane. Ku myaka 17 nibwo yari yarabanye na wa mugabo Kitazi. Icyo gihe ubuzima buhinduka, na Raji amaze gushaka umugore yaramaze kuzuza imyaka 40, kuko Raji na Kiyora bari bafite imyaka 23. Icyatangaje benshi kuko Nayika arushagaho guterana akaba mwiza, umwami rero arapfaka yakanga gushaka undi mugore, yatangiye kujya amusura mu ibanga ndetse bagakorana iby'imibiri yabo yifuzaga. Nyuma y'umwaka n'igice babikora mu ibanga, ababizi nabo batatinyuka kubivuga, Nayika yarasamye. Umwami akibimenya ntiyigeze atungurwa na gato. Mu buryo bose batari biteze bwanabatunguye cyane birenze ibindi byose byari byarabatunguye, yateranyije inama ababwira ko agiye gushakana nawe, kandi ko namubyarira umuhungu ari uzaraga ubwami bwe kuko azaba ari umwana wo mu maraso ye. Nayika bahise bamwimika bamugira umwamikazi ako kanya. Nubwo abajyanama batunguwe nta kindi bari kurenzaho. Kiyora na Raji bo babisamiye hejuru, ibyishimo byenda kubagira abasazi. Nyina wari ukiri muto yaragiye kumara indi myaka yose yarasigaje ari umwamikazi.
Bidatinze koko Nayika yabyaye umuhungu. Umwami yavuze ku mugaragaro ko uwo mwana ari uzaraga ubwami bwe. Igihe cyaje kugera kuko umwami aratanga. Nabwo Nayika yarakiri muto, ari mu myaka 68, uwo mwana w'imyaka yageraga muri 25 yima ingoma nk'uko umwami yari yarabitegetse. Igishimishije, yakomeje gukorana n'abavandimwe nk'abajyanama be bakomeye, ndetse na Narusi ntabure mu nama zikomeye. Yaba Narusi bari bahuje se, Kiora na Raji bahuje nyina. Umuryango wabo ni wari ufite ubwami mu biganza. Nadusoreje inkuru yacu. Niba warayikunze kuva ku gice cya mbere, uyu ni umwanya ngo tubwire isomo wakuyemo niba rihari mu gihe byaba bitakugoye. Komenti zose turazisoma kandi dushimishwa nuko muduha ibitekerezo byanyu mukabana natwe muri byose. Wowe watangiranye natwe turagushimiye by'umwihariko, ariko nubwo warumvisemo ibice bike nawe uraho gushimirwa. Uramutse utarakora subscribe wayiduha uyu munsi, tukazabana no mu zindi nkuru. Mwarakoze cyane kubana natwe kandi tuzishimira gukomezanya ubutaha no mu zindi nkuru. Bye, mukomeze kugira ibihe byiza.